twe twagarutse ni wa munyamakuru wanyu Idrick byiza cyane twongeye dusura duhura na wa mumama inkuru ye benshi muri kuyimbaza kuri God official haba muri comment murimo murampamagara mumbaza inkuru twagarukirijemo hagati benshi yarabashimishije bamwirabubaka kandi nabyo nange yaranyubatse uko mwabinsabye rero nongenda mugarura ngo yongera tuganirize adusubukuriraho twari twasubikiye mukomere cyane yego nyisashimwe ndazwe inkuru yawe yaradukonvete abantu benshi urebye ama message nabonye message call abantu benshi nyine barayishimiye biba ngombwa ko nongera kuvugana nawe God araduhuza kugira ngo irya nkuru yawe tuyikomeze nkuko ari wabitwemereye ubu ngubu rero aratangira usuhuza abavandimwe bacu inshuti zacu inshuti zawe inshuti z'Imana ubongera basangize kuri bwa butumwa kuri rya jambo ry'Imana nkuko bisanzwe dore ko ari naryo ridutunga buri munsi umunsi ku wundi mu buzima bwacu ijambo ni ryawe haleluya amen haleluya haleluya amen amen Yesu ni yamamare mana yacu nishimwe ngiye kwishimira kubana namwe ushize ari nababwiye kubuhamya babwira hagace gatoya ariko ndababwira ngo nzagaruka nongere subukure none nishimiye kongera kubana namwe nasikwishimye cyane nishimwe mana yacu rero ni imana nziza ni imana ishobora byose ni imana twagiye tubona ntabwo twaceceka ibyayo ni byinshi yadukoreye ibikomeye natwe turishima numva nta biceceka kuko ahana Imana yankuye hari habi niyo mpamvu nange mba nshaka guhumuriza abantu bari mu kaga kubera ko ijambo ry'Imana ritubwira ngo iduhumuriza mu makuba yacu yose ngo natwe ngo tujye duhumuriza abandi ntabwo ihumure twahawe n'Imana ngewe nahawe n'Imana nariceceka kuko Imana yacu irashoboye muri iyi minsi ni iminsi mibigo iruhije umugenzi ariko kubera ko dufite Imana kandi nzi neza yuko hari umuririmbyi uvuga ngo numara kumwemera nk'umukiza wawe ngo uhamye mu bandi byo yagukoreye ntabwo twaceceka rero ibyo Yesu yadukoreye kubera yuko nubundi hari byinshi twagiye tubamo bitugoye bituruhije hari ibyo twisararanzemo bidafite umumaro hari ibyo uburwayi bwatujyanagamo bidafite umumaro ariko twamaze kumenya yuko tugomba kubwira abantu ko Yesu ashoboye Yesu arakiza Yesu ashoboye byose niyo mpamvu nange ntazabiceceka nzajya mbibwira abantu rero abantu barushye n'abaremerewe ijambo ry'Imana rirambwira ngo muri Matayo ngo yemwe abarushye namwe baremerewe nimuze musange ndabaruhura nange ndagira ngo mbwira abarushye n'abaremerewe kugira ngo baze baruhuke twabonye kwa karuhura mu bapfumu ntiharuhura umuntu imiryango ntiyakuruhura abavandimwe ntibakuruhura umugabo washatse ntiyakuruhura ariko kwa haleluya haleluya kwa Yesu ugezeho ibintu biremera biremera byose bigashoboka ibyananiranye ku baganga bikemera indwara z'amayobera zikaboneka ari indwara Yesu agiye gukiza niyo mpamvu nange aya masaha ngiye kongera gusubukura bwa buhamya babwira ukuntu Yesu agira neza urakoze cyane inkuru yawe aho twari tuyigereje ndakeka ariho wasubukurira tukaganira ukongera ukayisangiza abadukurikiye nabwo ijambo ni ryawe kireka nimba ari cyo wabanza kongera kubwira abadukurikiranye inshuti zacu inshuti za God official kugira ngo wenda sinzi cyangwa se cyaba ntacyo inkuru tukayikomerezaho yari igeze murakoze icyo nababwira rero nuko nababwira yuko mwijuru hari Imana mwijuru hari Imana itabara n'ukuri ntabwo ibyo mvuga ari igipindi ntabwo ari ukubeshya hari igihe umuntu ashaka kubabwira inkuru yarayisomye mu binyamakuru cyangwa yarayumvanya abandi akayivuga ariko atariye ngewe ibyo mbabwira ni ibintu Yesu yankoreye Yesu arantabara haburaho gatoya niyo mpamvu ngewe najya memwa kumuvuga kuko iyo ntekereje ukuntu nari imeze buriya numva Yesu namuhamya nkamuhamya neza numva Yesu namuhamya mu bataramumenya nkababwira ko Yesu akiza nkababwira umva ndabivuga mbihamya mbishimangira mbiteraho kashi yuko Yesu akiza
sinabisomye ahandi sinabyumvise kuri YouTube nkuko tujya tubibona ni njyewe nabyiboneye hari ibintu tujya tuvuga ngo mana ya Aburahamu ngo mana ya Isaka ngo mana ya Yakobo ariko nanjye mana yanjye nshingiye ko imana nanjye tugomba kumenya yuko nimba hari abakera batubanjirije tuvuga ngo imana ya runaka ariko natwe twagiye tuyibona twagiye tuyibona rero niyo mpamvu tugomba kuyihamya nkabwira abadukurikiye aya masaha yuko rwose mbabwira imana ishobora byose nkababwira imana itagibeshya nkababwira imana igivuga bikaba yategeka bigakomera nkababwira imana itajya yivuguruza nkababwira imana irinda ijambo ikarinda nuwo yaribwiye kugira ngo rizasohora kiriho nkababwira imana itagivuga ubujajwa hari ibintu nyiziho bitatu icyambere imana nibeshya icya kabiri igira imbabazi icya gatatu ivuga ukuri Imana ishima kandi ntabwo ijya yivuguruza ku muntu wayo Imana yacu ifite umugambi ku muntu wayo umuntu yiremeye ifite umugambi muremure umugambi ku muntu rero niwo shaka kubabwira ndababwira umugambi ku muntu umuntu afite umuga Imana imufiteho umugambi muremure Imana nange yangizeho umugambi muremure byari bikomeye ariko nabonaga yuko bitashoboka ariko kubera umugambi Imana yari imfiteho ikindema mu nda y'umubyeyi nta buruhare nabigizemo nta data yagizemo uruhare cyangwa mama ariko kubera Imana yari imfiteho umugambi w'uko nzaba muri iyi minsi mbaye ndi kuyivugira niyo mpamvu itemeye yuko ngo hariya ngo nicwe na nyabingi ngo nicwe n'ibisazi njya gutoragura amashashi nzagwe kure Imana yacu yangiriye neza kubera umugambi wayo yari imfiteho kubera yuko buriya hari ijambo nyankunda cyane rivuga ngo na munyamumara upfa gupfa ibye bitaraza burya naho byagenda gute naho bagutega naho bakuroga bantu mutinya uburozi rimushaka mu buhindure zero niyo waburya isaha ku isaha ukaburya Imana igufiteho umugambi ntago uburozi bwakwica Imana yacu nishimwe Haleluya haleluya Imana yacu rero ni Imana nziza Imana ishobora byose Imana nje kubabwira muri uyu mugoroba nje gusubukura ubuhamya bwanje mbabwira yuko Imana ishobora byose Imana nishimwe nagira ngo nkumbuze abatwumva aya masaha bakumbuze kumenya ko Yesu ashobora byose nta kintu kijya kimunanira nta kintu na kimwe n'iki na kimwe Yesu arashoboye ku muntu we Yesu ashoboye byose ku muntu we kuko afite umugambi muremure ku muntu yiremeye Imana nishimwe nishimwe cyane aya masaha rero ndagira ngo dusubukure bwa buhamya nongere ikindi gice kandi niko tuzajya tugenda dukomeza tubuvuga tubwo twongeraho nubundi kuko twagiye tubona Imana inshuro itari imwe itari ebyiri inshuro nyinshi kandi n'ubu ngo dukomeje kuyibona arakoze cyane kucyo yongeyeho nge nakitaga gita ariko nsanza ari ikintu kinini cyane kigize icyo kivuze kandi kigize abo cyubatse nabo kigire umumaro munini cyane ubu tugiye kumukurikira yongere atubwire igice cya kabiri cy'inkuru mwansabye kandi nawe nange byabaye ngombwa ko musaba kugira ngo twongere duhure isubukure ijambo nirye yongera ducishirizemo ikindi nabibutsaga iyi ni channel God official kazogera murakabona ahantu kari nibuke no gukanda subscribe kugira ngo natwe hari channel yacu komeze tere imbere ibiganiro bigende bibageraho nkuko mubyifuza murakoze cyane reka dukomeze dukurikirane ya nkuru Haleluya haleluya Amen amen Mana yacu nishimwe ntabwo rero navuga ntabanje kuvuga ijambo ry'Imana reka mbanze mbasomere mu rwandiko rwa kabiri Paulo yandikiye Abakorinto mu gice cya mbere ku murongo wa kane iduhumuriza mu makuba yacu yose kugira ngo natwe tubone uko duhumuriza abari mu makuba yose tubahumurishiriza ihumure twahawe n'Imana Amen. Amen. Mana nishimwe. Ngiduhumuriza mu makuba yacu yose. Ngo kugira ngo natwe tubone uko duhumuriza abari mu makuba yabo yose tubahumuririshije ihumure twahawe n'Imana. Haleluya. Amen. Imana yacu yo buri ntabwo idukiriza kugira ngo duceceke, ahubwo Imana yacu idukiriza kugira ngo tuzahumurize abari aho natwe twari turi. Kugira ngo rero
tubasha kubahumuriza ni ukubabwira ibyatubayeho kandi tukaba Imana yacu yarabidukuyemo niryo humure yagiye iduha natwe kugira ngo tujye tubone uko duhumuriza abari mu makuba yabo yose ariko amakuba ntabwo Imana ntabwo amakuba kanga Imana ahubwo Imana ikanga makuba amakuba kavaho Imana yacu nishimwe haleluya haleluya Imana yacu rero itugirire neza ya masaha ndagira ngo mpumurize abababaye abakomeretse bose mbabwire yuko mu ijuru hari Imana hari umuririmbyi uririmba ukunda kumfasha ngo genda ubwira abababaye umurize abakomeretse ubabwire bose barebe dufite Imana itagihinduka yadusanze twigaragura mwivata idukuramo mazira tweza iratubabarira ikiruta ibindi idusezeranya ubugingo haleluya amen mana yacu nishimwe ngo genda ubwira abababaye ngo uhumurize abakomeretse aya masaha ndashaka kubwira abantu bababaye ari abaruhijwe n'uburwayi ari abaruhijwe n'ibibazo ari abaruhijwe n'izindi ntambara ariko mu ijuru hari Imana tuyiringire yonyine nishobora byose mana nishimwe reka rero mbabwire ku buhamya kindi gice nasubikiyeho nababwiraga yuko nari umusazi ariko nza kubona ubutabazi buturutse mu ijuru ubwo byari bikomeye nabonaga nta butabazi bwaboneka ariko mu ijuru hari Imana yari yarantekerejeho iravuga ngo bitinde bitebuke ntabwo mama kiza azapfa ari umusazi ahubwo azapfa ari kumvugira ntabwo napfa gupfa Imana itabikunze ntabwo napfa gupfa uko niboneye umurozi yagambire kuba ngo mama kiza ikigenza mushyira ku musozi atoragura amashashi Imana igi byemera yuko ibyo byose bitubaho ariko ibigira ngo irebe gukomera kwacu naho twaca mu mazi naho twaca mu muriro ntituzashya iyi Imana igufiteho umugambi buriya dufite Imana ishobora byose uzarebe umuntu niyo yaba ari umugabo wawe cyangwa ari umubyeyi cyangwa ari inshuti ntabwo yakubwira ati genda nkuri imbere ati nkuri imbere ngaho nkurikira niyo ari umugabo wabo ugiye kubyara arakubwira ati ratasheri ati ngaho genda nkuri inyuma ahasigaye urabumbwira uko bigenda nugerayo ariko dufite Imana yacu iratubwira ngo nzakugenda imbere ngo nzaringaniza ibitaringaniye ngo inzugi z'imiringa nzacamo kabiri Imana yacu yari tugenda imbere niyo igituma tudapfa uko twiboneye ngo abarozi badufateho ijambo batwice uko biboneye babikora uko babyumva kubera yuko Imana yacu dufiteho umugambi Imana ishimwe rero igihe cyaje kugera rero ubwo uburozi nyine ndaburya iminsi myinshi umuntu agaterekera yamara guterekera akampamagara akambwira ngo inkora mutima yakubuze nkahita niruka nkasanga ibyamaze guterekera zabinyama zabinzoga nkasanga yabiteretse nyine biraho ngaho nkahita mbirya ariko kubera ko Imana yari ifite umugambi ntago byigeze binyica nabibayemo mu buzima bubi gira ugomba umusazi ku gasozi nyine ndiruka abantu nyine umugabo wanjye agahora ahagaze n'abana ariko Imana yari ifite umugambi buriya ntabwo ari bo batumye ndokoka kuriya nuko Imana yari ifite umugambi ikanshyiriraho abarinzi bo kundagira ariko Imana nishimwe yuko igiduha abantu baturinda buriya niyo twarya ibitwica ntago bizatwica kubera yuko Imana yacu dufiteho umugambi haleluya Imana ishimwe rero yarahabaye mba mu buzima nk'ubwo ngubwo 2016 mba mu bwo buzima mba mu buzima bukakaye mba mu buzima nyine butameze neza nkirirwa ngenda nkarara ngenda ubwo natahukaga ari uko banyuye ariko Imana yacu ikandindira hose ku gasozi ntiyemere yuko hari ibindi bibi byangeraho kubera yuko nabaga mfite abarinzi bande bamanywa nijoro nari mfite inshuti nyinshi kubera nari umugore wiyubashye biza guhinduka gutyo rero buriya ni nayo mpamvu jyewe buri ikintu bita umusazi nyagaciro niyo umugiriye nabi mbireba mba numva nazi ukuntu meze niyo bazanye umusazi mu rusengero nkabona abantu baramwigizayo numva
numva bimbabaje ndavuga ni buriya nanjye buriyo nza kuza na muntu ushoreye babanteraga na kuriya umusazi muha gaciro kuko nagaho bari we warabyigize nawe siwe ariko ni ishuri Imana iba yashatse ku muntu acamo kubera yuko buriya hari ahantu nasomye ndasoma ngo iyo utemera kugeragezwa ngo naguba witwa umwana w'Imana ngo ahubwo uba witwa ikibyarwa Mana yacu tugirire neza ntitukemere ko kwitwa ibibyarwa nuhura nibigerageza ujye ukomera nuhura nibigerageza usenga Imana njyewe ndabahumuriza mbabwira ngo mujye musenga Imana njyewe sinigeze mbona umumuriza kuko jyewe nabanje guca mu bapfumu abapfumu mbirukamo bisi yose narabazengurutse nta mupfumu ubu ngubu ntazi muri iki gihugu kuko benshi nabagiho kereka bavutse nyuma narakijijwe ariko benshi ndabazi cyane barayariya yanjye bararya amasambu bararya imitungo idushiraho ariko kubera yuko mu ijuru hari Imana igi dukiza nani nani feza dutanze Mana yacu rero ishimwe muze ku buntu mujye ku Mana yacu na kintu ica ariko abapfumu ntago wabajyaho utabahaye inkoko z'ibara rimwe cyangwa n'amahene ngo bagire ikintu bakumarira ariko Imana yacu nishimwe Imana yacu narayibonye narayibonye ndayibona ndongera ndayibona mbisubiyemo ndongera ndayibona ndayibona n'amaso yanjye hari igihe wayivuga yenda gaki ariko njyewe numva bindenga iyo ntekereje ahantu navuye gatekereza uburyo byari bimeze gatekereza uburyo nakizizo nyabingi numva mu ijuru hari Imana 2019 rero 2016 byakomeje uko 2019 babona ibintu birakomeye baza kumenya uko bimeze nyine bamenya aho biva naho bituruka kandi bakabona sima cika baje kumfata banjyana muhanga habagayo muri mukazi wanje njya kubayo kugira ngo bampungishe wa murozi ariko buriya Imana itarashyiraho iherezo nubundi bikomeza uko nguko kuko nubundi nageze muhanga akajya mpamagara kuri telefone akambwira ati ntumfate niyumvira indirimbo sinkamenye yuko abari mantongera yamara kumvugisha akambwira ati nyamara buriya ushatse waza nkakubwira ukaza ukansura kuko ngo nago nzagusura nahitaga mfata gahunda nkabwira abo turi kumwe mu rugo ni njyewe ndumva ndwaye ngiye kwivuza iwacu mu Ruhango ni nakundi biri bugende bakambwira tese ko nina habavura wakwivurije inanga nkabyanga nkababwira ni nyine ndagiye ariko abanyamasengesho bakaba barambwiye bati ntuzagere mu rugo ubwo rero nkaza namara kurira tagisi nkahita muhamagara nti burya ndaje naza twagera mu nzira tukaba turabonanye ubwo yazaga nawe nyine ibyo akora yabirangije akamereza ibyo amereza nanjye nkajya kwa muganga nkababwira ngo ndarwaye ngo umutwe mu nda mbega byanikize ariko ubundi ibyo ibinyica byo nabaga namaze kubishyikira ubwo nkahamagara bo mu rugo ni naje kwivuza ntisingere mu rugo bakansanga kwivuriro nyine bakansuhuza nkongera nkatega nkasubira muhanga ariko satana kingendaho wa muruzi twamaze kongera kubonana twamaze kubonana ubwo ibya mpfunyikira yabipfunyitse nkongera nkagenda nkajya kurushya abantu ariko Imana yari itarashyiraho iherezo Imana yacu tugirire neza isaha rero y'umuntu yigeze buryo ibintu biremera byagumye gutyo igihe kiza kugera umuntu neza noneho Imana iza kumundinda noneho yajya mpamagara simwitabe nza kumucikaho ubwo ngubwo nyine nguma mwubwo buryo bw'uruze rero ariko igihe cyaje kugera aho imuhanga ndahava 2019 nari 89 nari ndiyo nza kuvayo nyine ngaruka mu rugo ngarutse birongera noneho birakomera birakomera noneho cyane cyane ndagenda nibera uwo mu kabari nibera uwo mu kabyiniro nkajya nigendera nibyinira nkajya nigendera mu muhanda nyine ntajya nicara mu rugo ubwo igihe kiza kugera rero nubwo buzima mbubamo mu rugo baragenda bati mitwe nabaga mwubwo buzima ntabasha kurya ntunzwe n'ibintu byo kunywa gusa nageraga mu kabari nasanga boza n'amavide nkanywa birya bizi bogesha nagiraga icyaka kitajya gishira ariko Imana yagiye ihandindira nkagira inyota itagishira n'umunsi umwe nkagira inyota ibintu byose nkagenda ndokozanywa ibyo nsaba mu bikombe ibyo nsaba mu macupa ariko ntakibasha no kunywesha umuheha ari ukugenda gusa neza umunwa ari ukugenda mfata ibintu bigenda biroha mu kanwa ariko Imana yagiye indinda muri ubwo buryo Imana irahandindira kuko yari mfiteho umugambi kubera yuko nta munyamumaro upfa gupfa ibyo bitaraza Imana yacu tugirire neza ubwo buzima nabubayemo rero mbubamo cyane bikabije
ariko Imana igenda indindi igenda ibana nanjye mba mwubwo buzima umugabo n'abana baragenda baratumutwe bakabyukira mu buzima bwo kwirwa barebaho ndengera bakarinda bwira nta muntu ugize ikintu akora babyukaga batetse ngo barebe ko nava mu rugo ndiye baba bari mu gikoni nanjye nkahita nca kuri salo nkahita nigendera nkatangira kugenda nsaba inzoga twahura nkakubwira ngo mijana nagera mu kabari nkavuga ni nimumpa kijana nagenda mpinduka kijana mu kabari nuwo sanze wese akambwira ati nibaguha kijana nahinguka bakavuga ngo akijana araje uri wese akavuga ati akijana ni mukamuhe nagenda bampimba izina nyina kijana ariko Yesu arahaba yampinduriye izina ubu ngubu nanjye ntabwo nkitwa kijana. Imana yacu nishimwe, dufite Imana ihindura amazina, dufite Imana imanura amatangazo bamanitse, nari narabaye wawe n'ingoma makiza yarwaye icyaka, kubera yuko twabanaga n'uwo muntu nyifatwa yanjyanaga mu bitaro, tukagenda, niyo nafatwaga adahari nyine bamubwiraga ko narembye nagiye mu bitaro, bamaye transfer agahita ngeraho, akaza akaba ari undwaza, akajya nyine ahamagara abantu akababwira yuko bambuze mu indwara basanze ndwaye icyaka ariko w'imigambi ye yarayizi n'ibyo yabagarimwe yabagabizi ariko jyewe nkagira ngo ni ubucuti budasanzwe nkabona ari ubucuti budasanzwe ariko Imana yacu dufite Imana rero ishobora byose itumara inyota katumara icyaka tutanywe izo nzoga katumara inyota tutanywe izo byeri ya yindi tunywa amazi y'umugezi tukumva turanyuzwe twanywa igikoma tukumva turanyuzwe twanywa mukaru tukumva turanyuzwe Imana nishimwe haleluya haleluya Imana rero ishimwe yangiriye neza ubwo igihe cyaje kugera rero noneho mboneza izo mu bapfumu abapfumu barayarya abapfumu barayarya twajyaga tujya ku bapfumu barenze umwe twahura n'umuntu kandi tuvuyeyo yabwira umugabo atangaha bamuvura tugahita tugenda ariko Imana yacu yari ifite umugambi umugambi wanjye wari muremure ku Mana hari umuririmbyi waririmbye ngo njyewe na Yesu dufitanye amateka akomeye amateka y'urugendo twagendanye rurerure urugendo nagendanye na Yesu rwari rurerure yagiye andinda agenda abana nanjye muri ibyo bihe agenda abana nanjye batongera agenda abana nanjye izo nyabingi zaranyaritsemo agenda abana nanjye narahindutse umusazi Imana irandinda irandengera ariko Yesu yaramfiteho umugambi Imana yacu nishimwe ubwo igihe cyaje kugera rero abo bapfumu baririra bararya ibintu birashira imirimo irashira amasamba ararangira inka zirarangira igihe kiza kugera Imana yari ifite umugambi muremure kuri jyewe kubera yuko rero Imana yacu itajya yicura imbuto kandi ngo ikuriremo umuntu wayo yiremeye twebwe ntabwo twamenye umugambi Imana ibifite ku muntu ariko Imana yacu igira umugambi ku muntu umuntu wese Imana ifite umugambi we buri wese agiye afite umugambi Imana yamuteganyirije Imana yacu tugirire neza igihe rero cyaje kugera abo bapfumu bararya bararangiza igihe kiza kugera rero Imana ingirira neza ndi mu buzima bubi bukabije bwa bundi hari igihe umuntu akubwira ngo nabaye umusazi wareba igiharimo ukagira ngo arakubeshya ariko rero tugomba kwibuka ibyo twavuyemo kandi ibyo twavuyemo tugomba kubivuga kubera yuko ibyo turimo ubu ngubu n'umuntu wese arabireba ibyo turimo umuntu wese arabizi aranabibona ubu mama kiza barandeba ngo ndu muririmbyi muri korali ndu umunyamasengesho ibyo byose umuntu arabizi ariko tugomba kuvuga amateka twavuyemo kubera yuko ni abantu batazi naho hari abayapinga bakagira ngo turabeshya ariko twebwe nago tuvugira kugira ngo duhembwe tuvugira kugira ngo tugira dukomeza abantu bacitse intege muri ibi bihe abantu barushye baremerewe abantu bafite ibibazo abantu bafite indwara zananiranye abantu bafite indwara z'amayobera tubarangira umuganga ushobora byose umuganga uvura adaciye amafaranga umuganga wa wundi ugeraho akavuga ati ratangiye kukuruhura nta na kimwe utanze abo nibo dushaka kwibwirira ntabwo tubwira abantu ngo baduhe amafaranga ntabwo tubwira abantu ngo bagire icyo baduha njyewe mamya yuko kuvuga Imana kugira ngo
abandi bantu barushye nabo baruhuke baze kwa Yesu baruhukiremo baze kwa Yesu karuhura abari baruhiye mu bapfumu bamenya ahana Imana iruhurira abari barushye bajya mu bapfumu babaca amakoko yibara rimwe n'amahene baruhukire kwa Yesu badaca amafaranga kwa Yesu ibintu byose biremera ibintu byemera nta kiguzi utanze haleluya ibintu byemera nta amafaranga utanze Imana yacu nishimwe ngewe ndi kubwira abantu barushye baremerewe ngo baje kwa Yesu Yesu abaruhure Imana yacu tugirire neza Yesu yaje kunduhura rero aduhura akoresheje abantu basenga Imana yacu iteza umugabo ibutare icyokere umugabo witwa Kabwana araza yubaka hari iwacu ariko Imana yari imubwiye ngo na ngimwimuye kugira ngo azagire umuntu agirira neza abashe gukira ayoberwa uko bimeze ariko yarahageze asanga ndi umusazi asanga mbega birakomeye ariko akajya abwira abana banjye ati nimuhumure mama wanjye azakira kubera yari umunyamasengesho araza ajya muri groupe yitwa Abaragwa yari groupe nini y'abantu batandukanye mu gihugu hose barahuraga bagasenga baza kunsengera Imana baragenda nyine babaza Imana igihe kirekire Imana baje kumpamagara kunsengera Imana yabahaye uburenganzira Imana yacu nishimwe igiteza abantu icyokere haleluya hari amagambo nkunda hariya mu kuva hariya mu ivuka rya Mose ukuntu Mose yavutse akarerwa kandi mu bihe bigoye akabaho batabishaka ariko igihe kiza kugera Imana iteza icyokere umukobwa wa Farawo mama wiwe yari amaze kunanirwa kumuhisha ariko kubera ko yaboraga nta butabazi buhari aravuga ati reka mfe kumujyana hariya mu rufunzo nta kiza gihari mu rufunzo kujyana y'umuntu nuko umugaburira inyamaswa ariko kubera umugambi Imana yari ifite kuri Mose ntabwo inyamaswa zamuriye yari Imana igira ngo Mose abeho neza haleluya aramanuka akata gashyira mu rufunzo mushiki waramwitarura ngazareba ikintu cyamubaho Imana yacu tugirire neza arangije umukobwa wa Mose Imana umukobwa wa Farawo Imana imuteza icyokere arumanuka ajya koga mu kabande asiga amazi ashyushye wabasiga pisine aragenda ati ngiye koga mu bishanga ariko wari umugambi wo kugira ngo Mose akire Imana itugirire neza Imana yabonaga barushye baremerewe kwirirwa bamuragiye batazi ko bizagenda ariko Imana yavuga ati reka mbaruhure iteza uwo mukobwa icyokere aragenda ageze ku mazi abona ko katahita agenda arakishimira abajabe baraza barareba n'abagaragu bari bamanukanye bagezeyo bareba basanga mu ruhinja bararwishimira aravuga ati nitoreye umwana mushiki wa yahise azayiruka arambwira ati ese ntago nakurangira umubyeyi wakurerera uyu mwana yahise agenda arambwira ati muzane aragenda abwira nyina ati burya Imana yakwibutse ati Imana irakwibutse araza aramuzana azana nyina wa Mose aramumuhereza aramubwira ati genda undererwe uwo mwana Mose aragendarerwa neza ajya kuri bibero ajya ku ibere rya nyina batazi ko ari nyina ari konka ariko Imana yacu izi kurinda kandi irashoboye umunyarwanda yaciye umugana aravuga ngo inkware y'inyabugingo itora mu itongo ry'uwayihigaga Farawo yahize abana b'abahungu ariko Mose aza kurerwa arerwa mu buryo bwiza arerwa yitwa umwana w'umukobwa wa Farawo kandi arerwa na nyina wamwibyariye Imana ya haleluya Imana yacu nishimwe arerwa mwubwo buryo arerwa neza nubwo igihe cyaje kugera nubwo yarezwe gutyo akarerwa mwurwo rugo igihe cyaje kugera aravuga ati nta nubwo n'umwana wanyu arabimenya amenya aho yavuye naho yaturutse ajya kurenganwa n'ubwoko bw'Imana kubera ko Imana yacu yari imufite umugambi mwiza wo kugira ngo azarengere ubwoko bw'Imana haleluya Imana itugirire neza iteza icyokere uwo mugabo rero arazaza ku mugambi wa mama kiza haleluya aza ku mugambi wa mama kiza wari warajengerejwe na nyabingi wari warajengerejwe n'abadayimoni nduhiye nanjye ku gasozi nanjye ubwanjye sigaye numva hagira ikintu cyaza kikanyica nkapfa bakashyingura nkaruhura n'abandi singumye kwica abantu benshi ariko ubwo nanjye buriya ubone ngiye ibintu bimaze kunuka Yesu arururuka gakora hariya
Lazaro yarapfuye Yesu ari inshuti ye niyaza gutabara ngo abashiki be baramubwira kandi bazi ko ari inshuti ye bati Lazaro mucuti wawe yapfuye ati ni mumureke ntabwo yapfuye baravuga turiya na waratubeshya ariko kubera yuko Imana ibigira ngo igaragaze imbaraga zayo arareka iminsi itatu Yesu ajya sibira haleluya Yesu arasibira akareka bikanuka akareka bikanuka ntukangwe n'ibyanutse ku buzima bwawe ntukangwe n'ibyanutse mu rugo iwawe ntukangwe n'ibyanutse ku buzima ufite ubu ngubu Yesu iyo byamaze kunuka ruruka gakora kubera yuko bagira ngo imbaraga z'Imana zigaragare Imana yacu tugirire neza Lazaro amaze kunuka amaze iminsi itatu mu gituro Yesu araza yingutse baragwa turiya waje kugira gute ariko Yesu yaraza impamvu yaraje kugira ngo imbaraga ze zigaragarira aho hantu ntabwo rero Yesu Lazaro yari yapfuye ngo yari yasinziriye Yesu yarazi ko yasinziriye abandi bazi ko yapfuye ariko Yesu araza aramuzura ariko Yesu arazura Yesu ntakangwa n'ibyanutse iyo byanutse araruruka akaza gakora akaza gakura umuntu muri puberi akamusiga akamunogereza umuntu akongera akaba muzima nange Yesu yankuye muri puberi igihe cyarageze abo banyamasengesho barasenga bakajya babwira abana banjye ngewe si abaganze ibyo ari byo abana banjye bakaba bafite icyizere yuko hari uwababwiye yuko hari Imana izanyiza ati tuzamusengera ni muhumura azakira ariko isaha igeze baramamagara baransengera nabasanze bari ku rusengero baraye mu maseba amaze iminsi mu masengesho barasenga ibintu bimvugiramo ibintu birasohoka ibintu biragenda biravuga ngo bisubiye iwabo ariko Imana yari ifite umugambi navuyeyo ndi muzima ndaza nicara mu rugo umunsi wa mbere nicara umunsi wa kabiri babona iminsi itatu irashize icyumweru kirashize mama kiza sinongera kurarikira bya bindi sinongera kugira inyota ngo amazi mbona biremeye ndicaye nsaba ibiryo mbona biremeye ibintu mbona birakunze Yesu antabara gutyo anyiza izo nyabingi z'ibisazi ubusazi burakira kuriuka ku gasozi birakira ariko buriya hari ibintu subiye inyuma gatoya kujya imuhanga hariya ntabwo nagiyeyo yuko Imana yacu ifite inzira nyinshi ngiye kubera ko nacuruzaga nyine izo nzoga ikabona ninyizwa yenda nazabona ikindi nkora iravuga iti reka mujyane hariya ajye kwiga ikintu azakora mu buzima azaba arimo igihe azaba yarakijijwe abone uko ankorera nawe hari ukundi kuntu bimeze mu rugo ntabwo wakorera Imana nta bindi uri gukora ubundi bujya n'Imana yavuga ngo ufite iki ngo mereho iguha ikintu cyo gukora mu ntoki zawe nayo igahera ko igatanga umugisha ngimuhanga rero nahigiye ishuri nanjye migira gukora isambusa z'ibirayi ubwo naraje nyine isambusa zikoraho gatoya aho mariye gukira ndabireka njya gucuruza ifu y'ubugari nka Kigali Imana irambwira ati si icyo naguhamagariye yamamagariye kujya nyikorera kubera yuko yabonaga yendi iyo fu nzaba nanitse imyumbati hagira umurwayi urwara nkabura uko njya kumusengera ariko irambwira ati si icyo naguhamagariye atahubwo utuntu wakoraga bari kutwukora nanjye ndaza nisubirira mu kazi kanjye k'isambusa hari ababibona bakagira ngo bakibaza umuntu w'umukecuru wirirwa bungana indobo ariko buriya twebwe twize tubayo tumaze kwiga tubayo Imana iduha icyo gukora ntabwo akazi k'Imana wakarangaraho iyo ukarangayeho n'ibyo ugiyemo byose bipfa ubusa bikubera inyatsi nanjye mu kazi rero Imana yampaye nagakora abambona bagaseka bakabiseka uburyo umuntu w'umukecuru abungana indobo zibungana abana ariko haleluya hari ibanga mba nibitseho hari icyo navuganye nayo kubwiyo ndobo ncuruza hari icyo navuganye nayo kubwiriya ndobo nzunguza umuntu rero nakabyitiranye akavuga atari kuriya buriya ibintu abamo bifite rinye kuko ari ishuri nize nkaryiga Imana injyanyayo twebwe twize tubayo niko ubundi umuntu avuga aravuga ngo nge nize mbayo nta muntu twiganyeyo ibyo nasohokanye ndabizi twebwe twize tuba muri enterina ibyo twasohokanyeyo birahari hari amadiplome twakuye mu mashuri twize nge nize ishuri ry'ubusazi nkurayo diplome yo kuvuga ngo ugende ubivuga ubibwire n'abandi niyo bambujije kubivuga gye numva bambangamiye kuko ishuri ryawe wize ugomba gusohora icyo wasohokanyemo tuzagera tubivuga
aho tugeze tubivuge tubibwire n'abandi batarabimenya ibyo rero iryo shuri ryanjye ryigira imuhanga niyo mpamvu muzabona ngenda ni ndobo nta kibazo mfite numva ndi fiyeri numva nta kibazo nubwo babibona bakabona n'ubuyobe ariko ntabwo ari ubuyobe mfite aho nabikuye hari umuririmbyi uvuga ngo mari mpamvu ituma tuyishima hari aho byavuye hari aho rero byavuye impamvu tubikora ntabwo wareka iby'Imana yakwigishije ngo ujye gutandikirwa ujye gukora ibyawe igihe rero kiragera ndakira ibyo bisazi bimvamo ubwo basengeye 2012 mu kwezi kwa 12 2012 2013 mu kwa 12 mba nkoze impanuka y'igare ndagwa ngiye ku rupangu gucuruza izo sambusa umunyonzi arambwira ati reka nkuheke ndambwira nti oya ndimo ndacuruza arambwira ati nzajya mvaho nimbona umuntu agiye kugura nzajya mpagara aragure ariko Imana yacu bitwongerera ubuhamya ntabwo rero nabyinubiye naho haje ikindi kigeragezo tugiye dukora impanuka umunyonzi twagezaho nakaviriye maranga igara araritwara ricika feri n'ahantu habi cyane hakonkoboka tugeze ahantu turakonkoboka nyine ubwo buzima yarambwiye ati turapfuye feri zishizemo ndikomeza ndahumiriza turamanuka turamanuka ahantu hakomeye abaturebaga induru barayivugije ariko tugera ahantu igare riragwa na waragwa njyewe ndamusimbuka nca hejuru ye ngo imbere ye mvunika akaboko ariko inyuma naje kumenya ko ari umugambi w'Imana buryo ijya yemera n'ibibi bikatugeraho ariko Imana itugirire neza tubikomeremo haleluya tujye tubikomeramo tumenye yuko ni Imana yabyemeye Imana yacu nishimwe nakoze iyo manuka rero akaboko karavunika urutugu rumaze kuvunika ubwo ngubwo njya kwa muganga bati tugiye kugusinziriza tukubage baransinziriza sinzi ibyo bakoze barambwira ati si twakubaze ikabwaye imara y'amezi ane ndiyo njya kwigoroza ntibigeze bambaga birangira bitemeye banyohereza Kanombe ngo bambage Kanombe gerayo baransinziriza ntibambaga nkajya ngenda mfite amarandevu yo kumbaga haleluya Imana yacu igiturinda burya rero Imana yacu igiturinda urupfu rwagushaka ngo urupfu nirushaka uwarwo ngo ujye utumbira Yesu guma gusenga Imana nkagenda nasenza Imana nkagenda nkajya kwiseta bakansinziriza ariko nibambage Imana itugirire neza njya za Butare njya za Kanombe amarandevu yose nkagenda nyafite nagera kwiseta na ikinya cyanshiremo nkasanga nibambaze ariko Imana yari ifite umugambi njya nkunda kubwira abantu ngo na muntu wari kumbaganya bingi arazoroye nyabingi ujya kuziciriragira ibyo bazivuga nawo bakagira kondisiyo bagendanamo ibyo bari baravuganye rero nago yewe narindi mu ruhare rwazo Imana itugirire neza igihe cyaje kugera 2015 ubwo guhera 2013 narivuzaga 2015 njya gusenga Imana njya ku musozi w'Irubona tumaze kugerayo masanga abanyamasengesho arambwira ngo nimpfukame bansengere mfite ikibazo barasenga nyabingi zirongera zinkubita hasi zimvugiramo ariko ziravuga ati zituragiye twebwe tugiye mu mukobwa wabo utwite n'ahandi umuntu wanyu tumuvuyemo nimureke tugende nyabingi ubwo tuvugana uko hari giye bavuga nyabingi ukagira ngo ni ibintu byoroshye nago byoroshye nago byoroshye ikintu cyose kuri nyiracyo niwe kiba gikomereye ziragenda rose nawe zimukubita hasi avunika urutugu urutugu rwiwe rero niwe waje kurubagwa ngeho sinari kubagwa nyabingi ntazo noroye buryo umuririmbyi aravuga ngo ngurupfu nirusha kuwarwo ujye utumbira Yesu cyaje kugera rero ibyo bintu babari bo babaga uwo muntu wabo byagiyemo Imana irandengera akaboko kanjye kabakazima kararambuka kari karihiniye mu rushyi rw'akaboko ndirubona karambuka baransengiye kararambuka nubwo nyine ubona igufwa ritameze neza ariko nta kibazo nta kintu nashoboye gukora ibintu byose ndabikora kandi icyo gihe rwose nta nubwo nabashaga kwiyuhagira cyangwa ngira akantu nameta cyangwa ngire n'icyo nabasha guterura nk'inkono ku mashyiga ariko igihe kiragera buriya rero hari ibintu abantu babona ukabona umuntu hari ukuntu byagenze ariko hari impamvu impamvu z'ibyo byose by'abantu batunga bamara kubitunga bakagenda babyohera mu bantu kubera biba byababanye byinshi bikabasaba uko babigenza
ariko Imana yacu iraturinda kuko na ruhare tuba twabigizemo Imana yacu nishimwe igihe rero cyarageze ubwo ndakira akaboko karakira nange mba umukozi w'Imana ibintu biremera ibintu birashoboka kakijana Imana ihindura izina Imana tugirire neza akijana rero ndagakira nange ibyo byose nanywaga biragenda birarorera nange nywa amazi mu gikoma nk'abandi Imana yacu tugirire neza Imana nishimwe igitumara inyota hari umuririmbyi waririmbye ngo yandutiye byeri na za mitsingi barata Imana nishimwe ibyo byose rero Yesu arabiruta ibyo byose Yesu arabishoboye ajya tumara inyota ari inyota twatwe twatejwe n'abantu ari inyota abantu bajya bagira inyota kubw'abantu Imana yacu tugirire neza kagira ngo umuntu n'urupfu yapfuye n'ubusinzi ariko afite uburyo yabikorewe n'abagome abagome bariho mu isi abagome bariho ari kuretse ko buriya ari igihe ukugenda ukizwa ni kugenda umenya yuko ari iteme Imana iba yazanye kugira ngo byambukireho Imana yacu nishimwe niyo mpamvu natwe abarozi nk'abo ngabo twumva twaramaze kubababarira nubwo tubivuga ariko tuba twarabababariye kubera yuko uba waramaze kumenya yuko ari iteme Imana yashyize imbere yawe kugira ngo uryambukireho Imana yacu nishimwe nange rero ngo naje gukira ndakira numva ibintu biremeye ndakira ibintu biremera ariko Imana yacu irashoboye Satani ntabwo ajya yicara agenda arwana akagenda duhiga akagenda kwereka yuko Imana usenga itajya yumva ariko Imana yacu irumva nubwo tugenda duhura n'ibigeragezo tugenda duhura n'ibindi Imana igenda ihindura imibabaro ngo itunezeze nubwo ntabwo waba mu isi ibintu byose ari sawa igenda izanamo na kandi kuko ibigeragezo ngo nagasabune kumukirisitu nibituma tuyigumaho buriya naho abarozi baba bari gusenga Imana buriya ngo nabakanguzi hari abakanguzi baba mu mudugudu natwe tugira abakanguzi badukangura kugira ngo dusenge Imana yacu nishimwe si uko ibigeragezo bidahari bigenda biza ariko Imana yacu ikagenda itugirira neza naje guhura n'igihe ipanu y'amavuta ari ku muriro amenekaho amaguru yose nabaye mu bitaro amezi abiri ariko Imana irandengera amaguru yanjye ni mazima n'ubu ndagenda nabaye mu bitaro nyine baravura ndakira muri 2019 mu kwa kane nibwo nahiye amaguru Imana irandengera amaguru yanjye arakira Imana rero igenda ihindura imibabaro 2019 mu kwezi kwa karindwi Imana inkorera ubukwe n'umukecuru w'abuzukuru batatu nange Imana irandengera haleluya Imana yacu tugirire neza Imana irandengera nange nambara agatimba nk'abandi babyeyi nambara agatimba uwiga nibigukange nimba utaranakambaye uri umukobwa Imana nimba igufiteho umugambi n'ubundi uzakambara niyo waba uri umukecuru nambaye agatimba muri 2019 mu kwezi kwa karindwi inkorera ubukwe bukomeye inkorera ubukwe butangaje mu mudugudu irambwira ngo hari ikintu igiye gukora nange Imana irabikora numva naba nsubikiye aho ngaho nkazaba nongera nkakomeza kuko ubuhamya hari ibindi Imana yagumye gukora zagumya njye mbibabwiraho agace gace ariko Imana yagiye ikora hari n'ibindi yagiye ikora bikomeye mu rugo hari ibintu byinshi yagiye ikora nagiye mbona ubutabazi bwayo natwe rero dukeneye ubutabazi reka mbabwire isomo karimo rimfasha dusoza haleluya Imana yacu ishimwe Imana yacu rero itugirire neza kubera yuko ishoboye byose nta kintu kijya kiyinanira Imana nishimwe hano muri Yobu mu bice 9 ku murongo waho wa gatanu haravuga ngo yimura imisazi itabimenye ikayubikana uburakari bwayo itigisisi ikayikura hayo n'inkingi zayo zikanyeganyega itegera itegeka izuba ntirirase n'inyenyeri ikazitwikira yibambisha ijuru yonyine ikagendera ku miraba y'inyanja itabimenye inkuramo nyabingi zitaramenye n'uko byagenze
icyo gihe rero yubitse imisazi itabimenye ku buzima bwanjye imana yacu tugirire neza dukeneye ubutabazi natwe abantu bakeneye ubutabazi kuri God official afite indirimbo nziza nkunda ivuga ngo mana turagusabye koherereza umufasha koherereza umutabazi turamukeneye banyarwanda turagukeneye afurika iragukeneye isi yose turagukeneye mana ngwino turengere haleluya haleluya izo zose rero zigenda zifasha umuntu ufite ibibazo ufite intambara iyo ugiye wumva ibyo nibyo bintu bigenda nibyo bihumuriza tugenda duhura nabyo uyu ukunda gusoma ijambo ry'Imana ni ryiza iyo rikurima ni umutima utera imbaraga iyo ijambo rije urushaho kugira imbaraga indirimbi yije buri iyo uririmbye ngo ubusenze inshuro nyinshi rero nibyo biduhumuriza nibyo twabwiraga bababaye n'abarushye kugira ngo bajye bakunda kumva Imana Imana yacu tugira ire neza nababwira nimero yanjye ujashaka kunyenera akajya amagara akambaza haleluya amen 078 60 79 055 nitwa mama kiza niryo zina ry'umugisha mama kiza arakoze cyane kubwo inkuru ye dusubukuye inyuze benshi kandi yanyuze benshi turamushimiye cyane kandi namwe mukomeze gukanda subscribe like na share kugira ngo dukomeze dusupporting ino channel inyuraho ubutumwa bwiza indirimbo n'ibindi nk'ibyo ngibyo God official rero tubashishikarije kugira ngo tureko natwe hari icyo twageraho biciye muri mwebwe muri twebwe abakristo cyangwa se abashaka kumenya ijambo ry'Imana yaba mu ndirimbo mu butumwa nzagenda nshaka abandi benshi cyane mbaganirize bababwira inkuru zabo nkuko ingi yabanyuze nkuko yatunyuze nzagenda bashakira benshi bashoboye baba bahanzi baba bafite ubutumwa bavuga butumwa yemwe nzajya mbashakira n'abapastor baze twicane tuganire bitunyure nanjye nsoje mbashimira nshimira na cameraman wanjye yari wa munyamakuru wanyu Idrick na